Wanjye. Eh? Mvira hano. Ibi bintu bigomba kujya muri RURA, ndashaka. Abajura mwigize. Ibi bintu bigomba kujya muri RURA. Nta kuntu wagira umumotari w'umunyamaguru gutya. Ese ubwo uri kwayura nta soni ufite? Umuntu w'umugabo nkawe wayura gute? Uzi, ubanza umbwize ukuri, uri kwayura bitewe n'iki? Biri guterwa n'ikira? Siko mbona wigize ibubu udashaka kuvuga. Ibyo byose biri guterwa n'inzara se? Niyo mbanza nkwereka icyo gukora. Ni basi niba wabaye n'ikiragi, cana amarenga, waca n'amarenga mwana. Niba wabaye ikiragi, uravuga akazengere, vuga neza. Nyine kugira ngo inzara iranyishe. None se byo kugira ibiragi ubundi wari ubikuye he? Wajya ureka ibintu by'ubutekamo. Ngenda ajya kukubwira ikintu cyatuma inzara irangira, ukajya kwigira ikiragi wowe. Ikintu cyatuma inzara irangira? Inzara irangira nyine, wowe ukajya kwigira ikiragi. Icyo ni nk'ikihe? Wacishe se ukabanza ukacyumva mbere y'uko umbaza ibindi? Umva rero, njye nari natekereje, urabona uko turi babiri, njye hano ufite ubwenge, wowe umutwe wawe umeze nk'aho ari ivaze, nta n'ikintu kibamo imbere, sibyo? Kuko ibintu byose nabonye watekereje byatubereye ingaruka pe. Uyu munsi rero nk'umunyabwenge natekereje, ndavuga tuhagenda nko kurasa akantu, tukagenda nyine tukarasa umuzigo ufatika ku buryo twazawujyaho nk'amezi 7. Ese ufite imbunda? Ese kurasa ndi kuvuga ni gute? Ni ugufata imbunda ugashyiramo isasu ukarasa. Ni ukwitiza ibyo abandi ariko. Eh. Tugende tufate ibintu by'umuntu tubyitize, tuzabijyaho amezi 3. Nabi twagiye. Ubwo rero kuri condition imwe uretse, ariko ntabwo twagenda tumeze gutya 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 uko tumeze gutya. Reka tubanze tugende gushaka udukoresho, reka tugende tubanze dushake udukoresho. Urashize noneho. Urashize noneho. Bite mugabo? Ni meza. None se ibyo bintu ufite ubijyanye hehe? Ngenda umumotari, hari umugenzi nari ntwaje utu tuntu. Hanyuma se kumbwira ngo uri umumotari, ngo hari umugenzi wari utwaye utwo tuntu, moto ye iri hehe? Yamaye ni ibya moto byo byihorera. Ubu ngubu twebwe twabuze ibyangombwa, tuhita dufata umwanzuro yuko tuzajya tubatwara dukoresheje amaguru yacu. Ibyo bigahurira he no gusanga usohoka mu rugo rwanjye? Niho habaye abanyamaguru b'abamotari? Nuko inkuru ariko twayihereye hagati, nakabaye nabikubwiye. Aha hantu twahayobeye, tuzi yuko ibi bintu tuzanye nyirabyo atuye aha ngaha. Kuri kubanga ibintu mwazanye muri bangahe? Ahubwo se mwahakinguye uti? Hajya ahantu twasanze hakinzira cyangwa hari hakinguye, byashoboka ko yaba ari umugore wawe wahakinguye. Abusha, mwajye mureka ubutekamutwe. Umugore wanjye, umugore wanjye, umugore wanjye avuye hehe? Njye ngize imyaka 37 nta mugore mfite, none uri kwanga umugore. Ahubwo mbwira ibyo mwakinguye, ubundi aha ngaha hahongowe n'iki? Wa mugabo we, umbabariye wandeka nkihuta, kuko nyiri ibi bintu arabikeneye pe. Mureke wihute. Ese ubundi kankubaze, iyo ndobo ko isa n'iyanjye, dore n'izo nkweto ko mbona ari izanjye, wamu nako ndaje. Ye, ibintu ngo ni ibyande? Ibintu uko mbona ari ibyanjye, uri kumbwira ngo rikugende. Ahubwo se ko mbona Ibi bintu nayo mbishyiriye nyirabyo ariko. Urandebera ra n'inkweto zanjye, ariko uri ibandi. Oya, ngenda umumotari w'umunyamaguru, ngenda umumotari w'umunyamaguru. W'umunyamaguru wibwa. Urashize noneho. Ntabwo niba rwose, ugenda umumotari w'umunyamaguru. Urifata ngo uri umumotari w'umunyamaguru. Ni ukuri ngewe ni ukuri. Wumva usubije ibyo bintu hariya hagati tuvugane. Ariko ibintu bya Subiza hariya nyuma uze tuvugane, ibintu bitereka hariya uze tuvugane. Ibyo turavugana byose uzirikane ko nyirabyo bikeneye. Eh, cyane. Irambika. Ariya ngo ni gute mu birabe? Yewe, nakubwiye ngo ndi umumotari w'umunyamaguru. W'umujura. Oya, ntabwo ndi umujura. Ibi bintu urabona utabyinye. Izihe? Iriya ni kasike yanjye yo nkoresha. N'iriya kasike ari iyanyu, eh? Mvira hano. Ibi bintu bigomba kujya muri RURA, ibi bintu bigomba kujya muri RURA. Nta kuntu wagira umumotari w'umunyamaguru gutya. Urashize noneho.